narimba kumbeye cyane nagarutse banyita koko. Ubu rero ikintu kinzindiye cyane mu gitondo cya kare dore n'akazuba kare ko ndasaba amaso. Ndashaka kubatera story umva. Ni nziza nje narayishimiye nubwo nyine yagiye imbabazamo gakeya. Njye kubabwira uburyo bansigiwe. Masisa uburyo byagenze. Rero ni njye gusura umuntu umukobwa inshuti yanjye mugeni mpageze umukipe amundi ankunde nyine buriya nindi mu myaka nka 15 ngomba ngize sheri nkajya mbaradukundana cyane ariko nyuma akajya ngurira imineke kayafata akanzana irindazi nkavuga ati umuntu ubungoye amase mu buryo byaje kugenda namusanze muri chambre yibereye mu cyumba akajya nkoraho nyine gake gake uko nkoraho nangiye mwumva nyine gira umuriro mwinshi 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 mbega nyine ndimo ndashya tugiye yarambwira ati sheri tubyanze ariko yakoragamo imyenda bi nanga yari ajya kuyishyiramo zagiye